b'amateka gakondo, nongeye kubasuhuza. Mudahwema kutwereka ko mubana natwe, mukunda ibyo dukora. Amahoro n'imigisha bituruka ku Mana bibane namwe. Uyu munsi nabateguriye umugani w'umugabo witwa Kamonyo wibye umwami akamucucura, ariko bikaza kurangira aretse kwiba. Uyu mugani wa Kamonyo ufite ibice bitatu. Reka dutangirire ku cya mbere, Kamonyo yiba inka z'umwami. Kera habayeho umugabo akitwa Kamonyo, nyina akitwa Nyirakimonyo, se akitwa Kimonyo, umugore wa Kamonyo akitwa Nyirakamonyo. Kamonyo yari umujura washize ibyuya. Umunsi umwe Kamonyo yarabyutse abwira umugore we ati: "Ubu ngiye kwiba ibwami." Umugore tuzakora ishyano, nibagufata bazatumarira ku icumu. Kamonyo ati: "Ceceka wa mugore we, ngaho urabeho." Umugore ati: "Uraza amahoro." Nuko Kamonyo aragenda, ageze aho abashumba b'umwami baragiye inka, ati: "Ntimwanyihakira nkajya mbafasha kuragira?" Baramusubiza bati: "Tuzagushyira umwami umubwire ko ushaka ubuhake." Aragenda abibwira umwami, umwami ati: "Genda ufashe abandi kuragira." Kamonyo ajya kuragira inka hamwe n'abandi, bwije bacyura inka. Kamonyo abwira abashumba ati: "Mumaze iminsi murarira inka, none nimusinzire ndazirarira, ndumva ari nta bitotsi mfite. Ninumva bimfashe kandi ndababyutsa nanjye ndyame." Abashumba baremera bararyama barasinzira. Kamonyo areba inka z'imishishe arazishorera arazijyana. Abandi bakangutse barumirwa, barabazanya ngo inka z'umwami Kamonyo yazibye. Bajya kubibwira umwami, maze bategeka ko bakurikira Kamonyo bakamwaka inka ze. Baragenda basanga yambutse ingezi, inka zafashe hakurya. Kamonyo arababwira ati: "Ni njye Kamonyo na mama Nyirakimonyo na data Kimonyo n'umugore wanjye Nyirakamonyo. Mwibwiraga ko mumpatse? Dore inka zanyu ndazijyanye, kandi mubwire umwami ko nzamwiba n'umwambaro yambaye." Kamonyo ashorera inka, ageze iwe abwira umugore we ati: "Wantumbiwe, ngwino urebe, ngwino urebe inka nziza nzanye. Nabwiye n'umwami ko nzamwiba n'umwambaro yambaye." Umugore ati: "Ntawe uhirwa kabiri, ubutaha bazagufata kandi uzabibona." Kamonyo yiba imyambaro y'umwami. Ubukeye Kamonyo agura itabi ry'igikwi ararihambira, araboneza n'ibwami, ahagera nijoro. Atambuka abararirizi ntibamenya ko ari umujura. Nuko Kamonyo yinjira mu nzu y'umwami, arurira ajya ku rusenge maze atekera itabi aratumura. Umwami ati: "Tse, uwo ninde unywa itabi ryiza ntaranywaho nabereye?" Bose bararyirahira ngo ni ryiza koko. Nuko Kamonyo aratumura aratumura. Umwami ati: "Tse tse." Ati: "Yemwe basha, ubanza ari Kamonyo wagarutse kunyiba, nimureba aho yihishe." Abari aho bose barasohoka bajya gushakira Kamonyo hanze mu rugo no mu gikari hose, ndetse n'umwami ajyana nabo. Kamonyo abonye bose bavuye mu nzu, amanuka ku rusenge asanga umugore w'umwami ku buriri, aramubwira ati: "Mpereza umwambaro mwiza ntabarane n'abandi, umpereze n'inkanda twari twiyoroshe nyifubike, hari imbeho nyinshi ndayikorereza izuba rirashe, umpereze n'agacuma ntuke umuse." Umugore arabimuhereza. Nuko Kamonyo ariyamukira. Umwami n'abagaragu be bamaze guheba umujura barahindukira. Umwami abwira umugore we ati: "Mpereza inzoga nsomeho." Umugore ati: "Si wowe umaze kuyinywa nonaha, none kandi uranyaka indi?" Umwami ati: "Natabaye kandi ngaruka kunywa nte?" Umugore ati: "Wanyatse umwambaro wawe, unyaka n'inkanda twari twiyoroshe, unyaka n'agacuma ko gutsinda abase ngo ubone gutabara, byose nabiguhaye." Umwami ati: "Ni cya cyago ngo ni Kamonyo ye." Ati: "Ni mucyo tumukurikire." Baragenda maze bageze ku ngezi babona Kamonyo yibereye hakurya. Kamonyo arababwira ati: "Ni njye Kamonyo watwaye imyambaro y'umwami." Ati: "Nshigaje kumwiba rimwe risa, nkarekera aho sinzongere kumwiba ukundi." Kamonyo yiba umugeni w'umwami. Hashize iminsi umwami ashaka kuzana umugore wa kabiri. Kamonyo akaba yaramenye kera ibyo umwami agiye gukora. Ku munsi wo gushyingira Kamonyo yari yageze ibwami. Kamonyo yari yatiye umugore w'inkanda ye nziza cyane, N'imikako ye n'ubutega bwe n'umwitero. Ubukwe butashye, Kamonyi arakenyera aritera arizihirwa. Yambara n'ubutega ku maguru, atamiriza imikako mu mutwe maze aragenda. Umugeni akiri mu nzira ariko hafi, Kamonyi arahamagara ati nimundinde ndi nyirasenge w'umwana. Barahagarara, bamwe bajya gushaka indi ngobyi, baramuheka. Baragenda baza gusesekara ibwami. Bahageze abakwe baricazwa, baranywa barabyina. Biratinda umugeni ati ndashaka kwituma. Kamonyi amufata ukuboko ati ngwino nguherekeze. Baragenda, abandi bakobwa bagize ngo nabo bamuherekeze, Kamonyi aranga ati ntimuze kundogera umwana. Nuko Kamonyi ajyana n'umugeni bonyine. Baragenda, umukobwa ati ngiye hariya. Kamonyi ati hehehe, ino bararoga, nibahabona bazakurogeramo. Kamonyi ati hangane, nitugera hakurya y'ingezi nta barozi bahaba, ndakwereka aho ujya kwituma. Baragenda no hakurya y'ingezi, Kamonyi ati ninjye Kamonyo, ngaho ukora ibyo ukora ndakujyanye hehe no kuba umwamikazi. Umugeni yasukurira, Kamonyi aramushorera mu cyuri we, uburira aramurongora. Uko bakabyinnye abakobwa n'abagore bategereza umugeni baraheba, bajya no kumushaka bayoberwa inzira yaciyemo. Babwira umwami. Umwami ati icyago Kamonyo yamujyanye. Ati nimukurikire Kamonyo yambwiye ko ashigaje kunyiba ikintu kimwe kandi gikomeye, maze agacikira aho ntiyongere kunyiba ukundi. Nuko barakurikira, bageze ku ngezi Kamonyo ati mubwire umwami ko ari ubwa nyuma mwiba, ninongera umwami azanyice. Umwami ati urakoze. Kamonyi abwira umugore we mukuru ati dore mukeba wawe nkuzaniye, impaka zawe nanjye zirashize. Abagore be bombi arabihanangiriza ati muzira kwangana, mubane neza. Nuko abagore babana neza, Kamonyi nawe ntiyongera kwiba ukundi. Sinjye wahera hahera umugani. Uwari yarubonye, ingurube yarubonye, warubonye nta rubara, ahubwo arubarirwa n'umwanzi umukunzi akazanye gusumuza.